Umuturage witwa Nzayirwanda François Xavier atuye mu karere ka Ruhango mu kagari ka Buhoro avuga ko mu masaha mu gitondo yabyutse yumva inkuru itari nziza abwirwe yuko ngo hegitari zigera kuri ebyiri z'imyumbati yari yarahinze ngo zarandaguwe n'abantu batigeze bamenyekana barimburi sina zanje barimburi imyumbati barimburi ibigori ngiye kwa mudugudu muregeye mudugudu avanga ngo nive mu by'abandi ngiye kwa gitifu yana ngo ngoma kuva mu by'abandi ngiye kuri ibu bateze ko tureba babyishe urajya wa basaza tukufasha iki ndagaruka mu gitoro mbyutse mbigwe n'abajya ku isoko ku ntenyo bati ngo nure ibyo wakoreye nibwo ngiye kureba mu mudugudu na mutekano Nzayirwanda avuga ko nubwo atigeze amenya bakoze ibi avuga ko ngo hari abaturage bari basanzwe bafitanye amakimbirane ashingiye ku butaka by'umwihariko umuturage witwa Sekaje Nasuru n'umuyobozi w'umudugudu witwa Nzita bakoze Viana umudugudu ni wapataye kugira ngo baze babirandure bari bavuze ko ngo amarora yose amarora imidugudu itatu igomba kuza ngo kudufata imidugudu itatu wanyangarika uvuga ko n'uwa Rwinkuru ndanarenganwa nkasuye imyaka yanjye ibyo bintu abijuririye maze kubijurira ubu mapro zirahari za sinyaso zirahari uyu musaza avuga ko ngiyisambu ayihinze imyaka irenga 20 kuko ngo yayiguze mu buryo bwemewe n'amategeko n'inyandiko yerekana ko yayiguze amafaranga arenga miliyoni n'igice by'amafaranga y'u Rwanda inyandiko arayifite kuko yasinyweho n'abaturage ndetse n'inzego z'ubuyobozi ariko ngo yaje gutungurwa no kubona uwo bayiguze nyuma ngaza kumwihinduka akamubwira ko ngiyisambariye ibi byatumye ngo baza kuregana mu nzego zitandukanye kugeza naho ngo baje kwitabaza inkiko ariko ngo nta kimwanzuro w'urukiko uratangaza ku byiyisambu bamwe mu baturage batuye muri aka gace bababajwe cyane n'ibyabaye kuri uyu muturage wabyutse maze agasanga imyaka yarandaguwe n'abantu batigeze bamenyekana aba bantu bakoze ibintu ubu ni ubugome bagomba guhanwa ko ibi bakoze sibyo ndivuze ko abantu bakurikiranwa uko rwose n'ubushize nabwo baje kwirandura tubabujije ahubwo yandika amakayi rwihishwa avuga ngo twabirukanye ngo tubatera n'amabuye kandi abeshye ntabwo ari umuntu umwe ni nk'ahari imidugudu nk'itatu uko mbireba icyo nifuza ni uko ubuyobozi bwaturenganywa kuko si twe bishe benyine reba nawe imyumba tuba ntiyeze twajyaga tujyamurira abanyeshuri bazajya ku kigo babaze ko tutagemuraga abanyeshuri tukabagemurira ku kigo cya muhororo bazajya kubaza ko uyu musaza atagemuraga ariko ni murebe ibyo badukore ubwo umunyamakuru BTN TV yageraga muri aka gace nta rwigonda rumwe rw'ubuyobozi rwo muri aka karere ka Ruhango bwari bwaje gukurikirana byinshi ku by'iki kibazo haba n'inzego zibanze ibyo bamwe mu baturage batuye muri aka gace banenze cyane bakavuga ko inzego z'aka karere ka Ruhango zikunze kuza gutabara ahamaze kuba ikibazo kirimiriye cyane cyane ahamaze kugwa umuntu bakavuga ko ibi bidakwiriye angahubwo bagakwiye kuzaza bita ku bibazo bitandukanye by'abaturage bakunze kugaragaza hakiri kare kugeza aya magingo ntacyo ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwigeze bushaka kudutangariza byinshi ku by'iyi nkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kubahamagara ariko ntibatwitabye mu butumwa bugufi twabandikiye babusomye nabwo ntibadusubiza mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ahanini mu kagari ka Buhoro ndi mu karere ka Ruhango ndi mu ntara y'amajyepfo n'abaturage mu kagari ka Kanyifuga umurenge wa Nyakibo karere ka Rubavu batabaza umuturage witwa Nagisanimana Jeannette ngo basanze mu muhanda ajyamye asinziriye ngo igihe akangukiye akavuga ko ngo ikibazo afite ngo ariko yirukanwe mu nzu yari acumbitsemo ikibazo mfite bansohoye mu nzu ni ukuvuga ngo njyewe ndi imfubyi nta babyeyi mfite ariko mu iwacu ni mu murenge wa Cyanzarwe nashatse umugabo nturi Kigali ngeze i Kigali turananiranwa ngaruka iwacu ngarutse iwacu abana ba kwa muka data nibo baba mu nzu yacu n'umuvandimwe wanjye umwe ngezeho baranyirukana bambwira ko batanshaka ngo ninsubiriyo navuye banyirukana mu nzu ndagenda nibwo naje nkajya ndara hanze nta n'amafaranga nari mfite abantu basenga banyuzeho mbabwira ikibazo mfite bankodeshereza inzu iyo nzu nyine niyo nari mazemo ukwezi ariko nta kazi mfite
genda nkura nyine ibiraka byo kumesa kugira ngo nge n'umwana tubone uko tubaho ariko hagataho nabwiye abayobozi ikibazo mfite mbabwira ko iwacu bari kunyirukana banga kumfasha barambwira ngo ningende nshakishe nkuko n'abandi baturage bashakisha bonere kubabwira ko ndi mfubye abo baturage bakomeza bavuga ko ngo uyu mutwege tagakwiye kwirukanwa mu nzu ngo ahubwo nyinzu yagakwiye kubanza kureba niba kutamwisha ari ubushake cyangwa ari ubushobozi buke hari igihe cy'umanza witegereza ukareba ndi ese uno muntu uri mu nzu yanjye ahari afite ubushobozi zi akaba ari kwirengagiza kunyishyura cyangwa se uno muntu nagasuzuguro kuba ari mu nzu yanjye tarimo kunyishyura none ibyo wamara kubirebaho ugahita utekereza icyo wakagombye kumufasha ariko ntabwo gusohora umunyarwanda abari byiza rwose uvuga ngo kuriya bakamuhaye imisi hari imisi yagenewe abantu wenda baba mu nzu y'amakoti yakabaye Nyiri nzu yaramuhaye iyo misi akaba yaragize gucya akayibamo iyo misi noneho barangiza akabona gasesa ayo masezerano yiwe Nanone kandi unagise ni manager Janette akomeza asaba inzego z'ubuyobozi ko zamufasha kubona icumbi ngo kuko kugeza amagingo aya nta wukinga umusaya afite Ahantu mfite ukujya nta n'amafaranga mfite ku buryo nakwishura inzu yindi ngo nyibemo ngo nyine nta hantu mfite ukujya Mbese nyine nibyo bibazo mfite mba nibaza ukuntu nzabaho gukomura gutya abayobozi baranyirengagije nyine mba numva ari ikibazo pe Ku murongo wa telefone BTN TV ganira Nuwimana Vedaste umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyakiriba yadusubije muri aya magambo agira ati Ntabwo najya abantu nige kuvuga n'umuyobozi tumufasha ntabwo ba buryo tumufasha ushobora kutamwubakira ko nta parteri yabona Icyifuzo cy'ubona gisa n'Imana Janette ngo nuko inzego z'ubuyobozi zakurikirana ikibazo cy'imitungo yasigiwe na se ngo akaza kuyirukanwamo na mukase ngo ibyaje gutuma kugeza amagingo aya ngo arimo gusembera Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu Uwiduhaye Clementina ni umubyeyi wabyariye iwabo Papa we akaba yitwa Bizagira Vincent akaba ari nawe ukomeje kumutoteza. Mu ijoro ryo kuri iki cyumweru ngo nibwo yaje gutaha nijoro yahaze kamanyinya akamubaza impamvu ngo yabyariye mu rugo bityo ngo agahitamo kubita umukasi mu ijosi amubwira ko ngo agiye kumwica ngo ariko Imana igakinga ukuboko nk'uko uyu mubyeyi upfutse ahanga yatewe uyu mukasi hafi n'ijosi yabitangaje. Papa ngiye ahora nzira. Wewe kona byaye no mwana kandi umwana harambira ati unza mushire papa wa mubyaye kandi duhadu tukamuturinda yango tuzabimuvire mu rugo rwe gye na mama ninjoro ero yaje yasinze asanga turi mu rugo tanze turi mu rugo ngewe n'uwo mushitse ari mu rugo twadutetse ibiryo bitari byashya imboga zishiriwe Tanze bitari byashya aba asanga ndukonse umwana abafashe umukasa bawumubita ahunjomba mvumvu ya maraso umuntu abaturanya baraje baje basanga ndi kuvira amaraso baramfashe banjana no kuririmba yaba uyu Widuhaye Clementina ndetse na mama we bavuga ko batumvikana n'uyu Vincent bitewe n'uko uyu Vincent ngo ateka ibiryo akabirya wenyine bityo ngo n'uyu Widuhaye ndetse na mama we nabo bagahita bateka ibiryo byabo bonyine nabo ngo bakabirya bonyine bityo ngo abakimbirana gakomeza ubwo ngo nyine yanziraga kubera ko ngeneka ibiryo aba ngiye mbibira Kandi nawe ateka ibye akabirya gusa ko nabyaje mbere bifuza ko amufunga yasibye kudutuka ngo turinde akazi ibitutsi biteye isoni umunyamakuru wa BTN TV yashatse kuvugisha umugore w'uyu mugabo bivugwa ko akomeza kugenda batoteza gusa dutangariza ko nta kintu na kimwe ashobora kuvuga ngo bitewe n'uko uyu mugabo aramutse asohotse ngo yazamukuramo umwuka Ku ruhande rw'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Ntebe Madame Mukeshimana Oliviette yabwiye BTN TV ko uyu mukobwa asanzwe amuzi gusa ngo bakomeza kugenda bakora ibijyanye n'ubukangurambaga kugira ngo amakimbirane abe yagabanuka muri uyu muryango ikindi kandi agirana inama agira ababyeyi baba bafite umukobwa bagiye babyarira mu rugo
yaraye bimubayeho kumva nta makuru naba afite ikintu nsanzwe naba nzi nuko ari umwana umwangavu wabyariye iwabo esha kwiyakira ariko nanone bagakomezanya indangagaciro z'umwana akabasha kubaha ababyeyi akumva ko ari umwana mu rugo kuko hari n'igihe nyine akomezanya imyitwarire itari myiza wenda bitewe n'igihe agezemo cyane igihe arimo uko cyamutegekaga aratwite ariko akomeje kwitwara nabi ibyo nabyo bizamura amarangamutima y'ababyeyi nta ruhare nabigezemo kuko umwana ntabwo namwitayeho ntacyo ntakoze inshingano zanjye nk'umubyeyi nagombaga gukora ntakoze k'umwana akabanza akareba uburere kumwitaho kurya iki kwambara ku ruhande rw'uyu mubyeyi watewe umukasi ahegera mu ijosi avuga ko ngo uyu papa we wamuteye umukasi ngo yagakwiye kubihanirwa by'intangarugero kuko bitabaye ibyo ngo n'ubundi yazakomeza kugenda bazengereza ngo dore ko adahwema kumubwira ko azamwica ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga muri aka karere ka Rwamagana umugabo witwa Vincent yari yamaze gutabwa muri yombi arimo akorerwa iperereza n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Ngende Jeremie Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.